Kazi na gushimiye ko meje gukurikirana iri ribanga TV show wa ikaze wowe uherereye mu mpande nyinshi z'igihugu muri Afrika, Asia, Canada, Europe ndetse na Amerika na Asia mu bihugu bigiye bitandukanye aho umuntu dukurikiranira hose turabashimiye kandi turabaha ikaze kuri iri ribanga TV show. Uyu munsi rero tugiye kuvuga ku gihugu bita Serbia. Abantu benshi bamaze iminsi bambwira bati nigeze kugikomozaho, nigeze kukivugaho ariko ntabwo nakivuzeho birambuye nk'uko njya mvuga ku bihugu bitandukanye nka Poland, Canada ndetse n'ahandi. Uyu munsi rero tugiye kureba ku gihugu bita Serbia. Tugiye kureba ukuntu ushobora kubona akazi muri Serbia. Ese wari uzi yuko ushobora kujya gukora muri Serbia kandi woroherejwe cyane par rapport yuko ushobora kujya muri Poland? Hari abantu benshi bagiye batandukanye banga Poland yuko Poland inaniza abantu, niko abantu bagenda bavuga ati ama appointment arabura, umwe na umwe mu appointment aratinda, natwe bijya bitubaho. Abandi bakavuga yuko Poland ari igihugu nyine bitewe nuko abantu benshi bamaze kukijyamo cyangwa se abantu benshi bagenda bakijyamo ari igihugu kimaze kuzamura amategeko ku buryo bukomeye cyane. Ariko naje kubabwira inkuru nziza ko ubu Serbia iri gutanga ama work permit, bimaze igihe, bimaze iminsi itanga ama work permit, kandi iyo yorohereza abakiriya cyangwa se yorohereza abakozi ugereranije n'ibindi bihugu. Rero ntucikwe, reka mbabwire ukuntu ushobora kubona akazi muri Serbia ndetse ukabona visa ku buryo bworoshye. So rero niba uri mushyashya hano na kujinama ukanda subscribe, like, share and comment for more video and more details. Burya iyo ukanze subscribe buri update yose inyuze kuri iyo channel wakanze subscribe ikugiraho ku buryo bworoshye, kabone nubwo waba utari kuri YouTube cyangwa se utari online, iyo notification hari uburyo ki bayikugezaho ukabona ikiganiro ku buryo bworoshye. So rero ntawatindiye, reka mbabwire Serbia ukuntu bimeze. Ubu rero Serbia ni igihugu gishaka abakozi cyane cyangwa se gikeneye abakozi cyane. Nivuga Serbia abarundi bo baranyumva cyane kuko bigeze kubakomorera kuri visa, bajyayo nta visa babasabye. Yes, baragenda barakora ariko bari babahaye igihe kingana n'ukwezi. Abagiye nyuma y'ukwezi bo bahuye n'ibindi bibazo, baravuga bati ni promosiyo twe twatanze yararangiye. Ariko ubu ngubu umunsi wa none nkubwire ko Serbia noneho ishaka abakozi muri sekta zigiye zitandukanye. Ifite imyanya y'akazi mu nganda, muri konstruksiyo cyangwa se mu bintu by'ubwubatsi. Ifite imyanya y'akazi mu bantu b'abashoferi, abatwara imodoka. Imyanya y'akazi mu bakora muri hoteli, ifite imyanya y'akazi mu bakora mu bintu bigiye bitandukanye, yaba mu mirima, yaba mu bucuruzi, ahantu hose, buri domaine yose Serbia ubu ngubu ifitemo imyanya y'akazi. Yes, ikindi nababwira kuri Serbia, Serbia work permit byo ni nk'ibisanzwe. Ni bisanzwe biterwa n'iyo ushaka, ushaka umwaka umwe, ushaka imyaka ibiri, ushaka imyaka itatu, urumva zigiye zitandukanye, ibiciro byo bigiye birutana. Yes, ntabwo nshobora guhita mvuga ibiciro hano kuri kamera kuko rimwe na rimwe ntabwo aba ari byiza. Yes, hari igihe umuntu avuga ibiciro ugasanga niba nkubwiye ibiciro uyu munsi ejo byahinduka, umuntu yampamagara akambwira ati se wamfashije gutya na gutya, nambwira ibiciro agatumurwa akavuga ati se ko wari wavuze gutya na gutya none bikaba byahindutse, ukagira ngo ahari ni uko ari nshaka kumwifuzaho. Ariko mbabwire nk'uko mubizi, ubundi ibintu bya immigration cyangwa se ibintu bya government bigenda bihinduka. Ubu Poland ibiciro bigenda bihinduka umunsi ku wundi, kimwe na Canada n'ibiciro bigenda bihinduka, ahubwo biba biterwa n'igihe ushaka kwa apply cyangwa n'igihe ukoreye application.
hari igihe murabizi ko hari igihe habamo amapromosiyo ariko haba n'igihe ibintu biba bihenze. Yes, noneho iyo umaze kubona iyo work permit nta kindi ukurikiza uhita wapurayinga visa. Nkiri aho ngaho ushobora kumbaza uti requirement ni izihe, cyangwa se kugira ngo ubone iyo work permit wakora ugenza gute? Kugira ngo ubone iyo work permit rero icyo usabwa wowe ni uko ugomba kuba ufite passport. Yes, ugomba kuba ufite passport iri valid for 6 months cyangwa se isigaje byibuze amezi atandatu. Yes, ubwo ni uguhera ku mezi atandatu kuzamura birumvikana. Ikindi ni ukuba wenda niba ushaka akazi nk'abantu bakubwira bati nyine ndashaka akazi ariko ndashaka akazi mu bintu binini, birumvikana ugomba kugaragaza. Niba ari ubushoferi ugomba kugaragaza ko ufite perimi. Niba wenda tuvuge ari muri hoteli ugomba kugaragaza ko wize ibintu bijyanye na hoteli cyangwa se hoteleri. Niba ari ubwubatsi ugomba kugaragaza ko ufite diplome yo muri konsiresiyo. Niba ari amashanyarazi ugomba kugaragaza certificate cyangwa se diplome igaragaza ko icyo kintu wakize. Ibyo byo birumvikanye. So rero iyo umaze kubona iyo work permit, muri iyo work permit wenda ku kintu kijyanye n'umushahara nacyo nkivugeho aba ari hagati y'igihumbi cy'iyero n'icyabiri cy'iyero, ariko amafaranga ashobora kwiyongera nk'uko njya mbibabwira. Ni ukuvuga like wenda niba kubwiye ngo uzajya ukora amasaha 40 mu cyumweru. Yes, murabizi abanyafurika mu busanzwe ushobora gukora amasaha 24 ku munsi. Yes, ibyo byo bibaho cyane muri Afurika, ariko urumva niba mva kubwiye ngo ni amasaha 40 mu cyumweru, urumva amasaha uzajya ukora ku munsi. Iyo wongereye amasaha icyo bita ari amasaha y'ikirenga. Yes, overtime barayikwishyura. Ni ahandi ushobora kuba ukora wenda tuvuge ku kwezi uhembwa igihumbi, ariko wakoze mu masaha cyangwa se iminsi mike mu cyumweru, none wakora amasaha menshi ugasanga ugejeje no mu 4,000-5,000 by'iyero. Yes, it depends nicyo wahisemo. Ikindi nakubwira iyo umaze kubona iyo work permit, ikintu uba usigaje ni visa. Visa yo ugomba kuba ufite accommodation letter, ibyo byo birumvikana kandi ikampani irayiguha. Ugomba kuba ufite work permit, contract akazi ndetse n'izindi document, supporting document nk'igipapuro kigaragaza ko utafunzwe. Icyo cyo ugomba kuba ugifite uko byagenda kose, kuko ntabwo wajya hanze udafite document cyangwa se police certificate igaragaza yuko utafunzwe cyangwa se utakatiwe n'iki n'inkiko. Ikindi wenda nakubwira ugomba kuba ufite certificat ya mariage, niba wubatse ushobora kuba ufite certificat y'amavuko, niba cyangwa se iriya igaragaza ko ukiri single, nyine za dokima zigiye zitandukanye. ariko hari ikindi bambaje barambaza bati se ku kijyanye na travel cyangwa se ikijyanye na insurance. Hano mbabwire ko Poland n'ubundi niyo ica abantu insurance nini cyane, kuko Poland insurance yaho na mayero 500. Yes, ariko icyo nakubwira ni uko kuri Serbia ho bagusaba icyo bita travel insurance. Travel insurance iguriye 35,000 by'amanyarwanda. Iyo niyo ushaka nk'isanzwe nk'uko washaka Schengen insurance. Schengen insurance ku bantu bazikoresha bazi ko ari travel insurance. Yes, kandi iyo utayifite ushobora no gusaba proforma. It's okay. So rero ni uko gahunda zimeze kuri Serbia cyangwa Serbia. Abatayize Serbia iri muri Europe kandi iri muri Schengen. Umujyi mukuru wa Serbia bawita Belgrade. Murakoze cyane, Imana y'amahoro ibandindire kandi ikomeze kubahaza uburame. Ibyiza bituruka mu gihugu cy'Uwiteka byose bibagereho kubemera Imana n'abayikunda. Ciao ciao, see you.